amwiriwe neza nshimiye imana Emmanuel nanone ubasuza kuri cyano ubwiru uyu munsi turaganira buryo ki wasoma ijambo ry'Imana ukaryumva neza ukarisobanukirwa ese waba usoma ijambo ry'Imana ariko nturyumve bigatuma ritakugira umumaro bikagutera kuramirwa maze ukabura intege zo kongera kurisoma ukabyihorera niba ufite icyo kibazo uyu munsi tugiye kugikemura niba witeguye gushyira mu bikorwa ibyo tugiye kuganira none ikibazo cya mbere cyo kwibazwa no kwibaza utese ubundi ijambo ry'Imana ni iki kubera yuko ijambo ry'Imana rirenze cyane kuba wavuga ngo ni ijambo ryavuzwe iyo bajije abantu iki kibazo uhabwa ibisubizo bitandukanye cyakora haba benshi bakubwira yuko ijambo ry'Imana ari inkota y'umwuka ariko mu byukuri inkota ni igikoresho gikenerwa mu gihe cyo kurwana mu mwuka rero hakenerwa ibintu byinshi bitari iby'intambara gusa niyo mpamvu jyewe ijambo ry'Imana mbona ari nk'icyumba kinini cyane kibitsemo ibikoresho byinshi kandi binyuranye by'umwuka ibikoresho byinshi bitandukanye tufatanye kurebera hamwe bikeya muri ibyo bikoresho dusanga muri icyo cyumba kinini iyo usomye Zaburi igice cy'ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na gatanu umwanditsi w'iyi Zaburi yabonyemo amatabaza amatabaza ni amatara amatara yo kumurika ngo umwijima uveho umwijima ube mu nzira umuntu abashe kubona neza umuntu abashe kugenda umuntu abashe gukora hatariho umwijima umwijima ni uwa Satani wasoma muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa makumyabiri na gatatu kugeza ku makumyabiri na kane we yabonyemo indorerwamo indorerwamo idufasha kubona aho tutabasha kwireba ngo twitunganye neza naho Paulo mu gitabo cy'Abefeso mu rwandiko yandikiye Abefeso ibice bitandatu umurongo wa cumi na karindwi ndetse n'Abaheburayo ibice bine umurongo wa cumi na karindwi harimo inkota n'inkota y'umwuka inkota ni igikoresho gikenerwa mu gihe cyo kurwana mu gihe cy'intambara mu gihe cy'urugamba waza ku muhanuzi Yeremiya ibice makumyabiri na bitatu umurongo wa makumyabiri n'icyenda we aribonamo inyundo inyundo yakoreshwaga mu bucuzi kugira ngo ubashe guhonda icyuma maze ugihindure mu ishusho ushaka ugihindure uko ushaka ko kimera cyangwa ugicuremo ikindi kintu ushaka ijambo ry'Imana naryo rirahonda rigahindura umuntu rikamuhindura uko Imana ishaka ariko ibyo biba iyo turyemereye wasoma muri Yesaya ibice mirongo itanu na bitanu umurongo wa cumi kugera ku wa cumi na rimwe we yaribonye nk'imvura imvura igwa mu myaka maze imyaka igahembuka ko ariko rihembura imitima yacu Paulo nanone mu rwandiko yandikiye Abaheburayo ibice bitanu umurongo wa cumi na kabiri aribonamo amata amata ku batarakomera neza akongera akaribonamo ibiryo bikomeye ku bamaze kwigira hejuru ku bamaze gukomera muri Luka ibice munani umurongo wa cumi na kane Yesu yarivuzeho arivuga nk'imbuto iterwa mu mutima igakura ndetse ikera bitewe n'umutima wayakiriye maze Yeremiya ibice makumyabiri na bitatu umurongo wa makumyabiri n'icyenda we yaribonyemo umuriro umuriro ushobora gufatanya n'inyundo gukora akazi gucura maze ugahindura icyuma kuko umuriro utwika icyuma kikoroha maze wagihonda n'inyundo ukagiha ishusho ushaka ukagiha forume ushaka umuriro uratwika ugakongora ugasiga icyuma gishyitse ni ko umuriro w'umwuka utunganya ubugingo bwacu Imana ishimwe cyane ijambo ry'Imana ntabwo ari inyuguti nk'uko Yesu yabisobanuye neza mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice bitandatu umurongo wa mirongo itandatu na gatatu agira ati umwuka ni utanga ubugingo umubiri ntacyo umaze amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo mumbabarire nongere nsubire mu uyu murongo haravuga ngo umwuka ni utanga ubugingo umubiri ntacyo umaze amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo atanga ubugingo ijambo ry'Imana ni umwuka ariko rikaba arimo ibikoresho byinshi binyuranye by'umwuka kugira ngo ijambo ry'Imana rikugire umumaro hari ibintu bitatu bigomba kubaho icya mbere ni ukuryumva neza ijambo ry'Imana rigomba gusomwa neza rikumvikana mu rurimi umuntu yumva neza
cyakabiri kurisobanukirwa ijambo ry'Imana rigomba gusobanurwa neza rishingiye ku bushake bw'Imana bidashingiye ku maranga mutima y'urisobanura icyagatatu kurikoresha neza gukoresha neza ijambo ry'Imana ni ukubanza kwemera rigakora muri wowe rigakora mu bugingo bwawe mbere yo kugira ngo uryerekeze ku bandi bantu noneho hari ibintu bituma ijambo ry'Imana ridashobora kukugira umumaro icya mbere ni ukutamenya umumaro waryo icya kabiri kumva yuko ijambo ry'Imana rireba abandi icya gatatu ni ugusimbuka ibibanza maze umuntu agashaka ibikurikira atabanje guca mu bibanza icya kane ni ugutinda mu igihe kirekire ku bibanza n'ukuvuga ngo ni ukuba umusibire w'igihe kirekire burya ntabwo bishoboka yuko wakoresha ikintu neza utazi umumaro wacyo dufatanye gusoma mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Timoteo ibice bitatu umurongo wa 16 haranditse ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka ndongera nsubiremo haranditse ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka aha Paulo abanza katubwira aho ibyanditswe byera byaturutse aravuga neza ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana yarangiza akavuga umumaro wabyo umumaro wabyo ni ukwigisha umuntu uwo ni umumaro wa mbere umumaro wa kabiri ni ukumwemeza ibyaha umumaro wa gatatu ni ukumutunganya umumaro wa kane ni ukumuhanira gukiranuka kwigisha umuntu kumwemeza ibyaha kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo ijambo ry'Imana ritugirire umumaro nuko risoma kugira ngo rikwigishe nuko risoma kugira ngo rikurondore rigushakemo ibyaha rikwemeza ibyaha ibyo rero bituma rigutunganya maze ryamara kugutunganya rigakomeza kuguhanira gukiranuka no kuvuga ngo rigakomeza kukugorora kugira ngo ugume mu murongo ugume ugende neza nubwo bakomeje kuvuga hano bavuga umuntu ariko mu byukuri ijambo ry'Imana umuntu wa mbere rireba ni jyewe urisoma ni wowe urisoma no kuvuga ngo nubishaka hano bagiye bavuga ngo kwigisha umuntu uhasimbuza izina ryawe uhavuge ngo kwigisha jyewe mu rwandiko rwa Yakobo igice cya mbere umurongo 23 kugeza ku 24 yavuze ko ijambo ry'Imana ari nk'indorerwamo ntabwo rero wafata indorerwamo ngo uyerekeze ku bandi ahubwo ugomba kuyerekezaho maze ukireba ukareba ibidatunganye ukabasha kwitunganya nanone ikindi iyo wigumiye mu bibanza ntutere intambwe ngo ujye imbere mbese ukaba umusibire w'igihe kirekire cyane ijambo ry'Imana rigera aho ntirigira icyo rikumarira cyangwa se nanone iyo wigiriye mu bikurikiraho no kuvuga ngo uba wasimbutse ariko n'ibya mbere utabirangije nabwo ijambo ry'Imana ntacyo rikumarira kuko buri muhabwa ibirenze ibyo ushoboye ewe icyo gihe umeze nk'umunyeshuri wagombaga kuba ari mu wa mbere cyangwa se mu wa kabiri ariko akaza kumva agomba gusimbuka maze akajya mu wa gatanu icyo gihe rero wiga ibyo mu wa gatanu kandi n'ibyo mu wa kabiri utarabirangije maze bikakubera inshobera mahanga maze bikagushobera ukayurwa ibyo ari byo kubera yuko ubuhabwa ibyo udashoboye kubera yuko ibyo ushoboye wabisize inyuma mbese warasimbutse hari ahantu utanyuze ibyo rero nabyo nibyo biba iyo twirengagije kubanza gutunganya ibya mbere kubanza guca mu bya mbere iyo usomye mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 6 umurongo wa mbere haragira hati nicyo gituma dukwiye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ngo tugire aho dutunganirizwa rwose two kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana ndongera nsubiremo rimwe nicyo gituma dukwiye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose two kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri
ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana. Aha rero Pawulo aratubwira neza ko hari ibibanza hakaba n'ibikurikira. Ibibanza no kwihana imirimo ipfuye noneho hakaza kwizera Imana. No kuvuga ngo mu byukuri neba mu myaka 5 yashize warukivuga amagambo na nubu kabukiyavuga kandi witwa ngurasenga mu myaka 5 wari ugitongana na nubu uracyatongana kandi uvuga ngo wizera Imana uvuga ngo usenga Imana uvuga ngo uri umuntu ukijijwe mu myaka 5 ishize wari ukibeshya wari ukiba na nubu ibyo bintu biracyakuriho nuko uvuga ngo icyo ni ikibazo nuko uvuga ngo uri umusibire w'igihe kirekire wataye igihe kirekire cyane. Icyo gihe rero ijambo ry'Imana rigeraho rigata agaciro muri wowe. Kwizera Imana uracyahangarika nka uracyahangayika nk'abatizera, uracyaca ibikuba by'ibyabaye nk'abatizera, uracyagira ubwoba bwinshi cyane kimwe n'abatizera ku buryo nabo bakureba bakabona murasa. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri uri umusibire w'igihe kirekire cyane. Niba umaze imyaka 5 niba warakijijwe iki gihe ukaba ukimeze gutya bikeneye yuko wimuka. Rero ibyagombye kubanza nibi n'ukwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana mbere yo kwifuza ibindi bikurikiraho. Iyo ibyo bitabanje umumaro uba muke. Maze bitwamara kubikora twamara kubigeraho nabyo tukabirenga tukimuka tukagira aho dutunganirizwa niko Pawulo yavuze. Iyo tugeze aho dutunganirizwa ijambo riba rikuze muri twe rikera imbuto maze abantu bo hanze bakadusaruraho imbuto nziza bakadusaruraho imbuto ziryoshye nabo bakera izindi. Ese waba ukoresha ijambo ry'Imana nabi mu buhe buryo? Uri somo ryerekeza ku bandi cyangwa se uri umusibire w'igihe kirekire? Ubwo wawigumiye mu bya mbere bya Kristo mu by'ukuri kwihana imirimo ipfuye ubwabyo ntibirimo bikunda, kwizera ntabwo birimo bikunda. Mu by'ukuri uri umusibire w'igihe kirekire. Niba umaze igihe kirekire umaze gutyo ukaba udatera intambwe uri umusibire w'igihe kirekire. Cyangwa se waba warasimbutse ibibanza warabitaye kubera ko burya hari ibintu bitagomba ubusobanuro buhambaye mu ijambo ry'Imana. Gukunda Imana ugakunda n'abantu ibyo ntabwo bigomba ubundi buhanuzi, ntibigomba ubundi busobanuro. Ayo ni amagambo umuntu wese yumva, ayo ni amagambo umuntu wese yumva bitagombye umusobanuzi. Rero mbere yo kugira ngo ubanze ushakishe ibyo bagusobanurira ibyahishuwe ibikiri mu buhanuzi bujimije buhanitse ariko ibibanza ukabyirengagiza ukabitera umugongo, icyo ni ikibazo gituma utabasha gusobanukirwa ijambo ry'Imana kubera yuko ibya mbere warabisize, ibya mbere warabisimbutse, hari aho warenze, hari aho utageze, hari aho wirengagije, ahubwo wishakira ibikurikira. Cyangwa se warisoma gutazi umumaro waryo. Umumaro waryo wamaze kumva icyo ijambo ry'Imana rigomba gukora mu buzima bwawe, mu bugingo bwawe. Rero nagira ngo ngusabe, we wigumiye mu bya mbere, ushake ibikurikira, wifuze kugera aho utunganyirizwa rwose. Kandi we wasimbutse ugashaka gufata ibikurikira bya mbere ubyirengagije, nagira ngo ngusabe ugaruke utangire kugira ngo ubashe gukomeza. Buryo umuntu agiye gusimbuka arabanza agasubira inyuma kugira ngo abashe kuza yirukanka n'imbaraga ashobore gusimbuka harehare. Nawe ndakwinginze kugira ngo ukore utyo kugira ngo ubashe gushobora no gusobanukirwa ibikurikira. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Imana ikomeze itugirire neza. Wowe ushaka gutera indi ntambwe, nagira ngo dufatanye gusenga Imana muri aka kanya. Dusenge Imana. Data wo mu ijuru, Data udukunda, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi kuri twebwe zitarondoreka. Mana turagushimye kuwa twemeye nk'abana bawe. Abana bawe turashaka kukumva uvuga, turashaka kumva ijwi ryawe, turashaka kumenya ijwi ryawe. Nk'uko Yesu yaravuze ngo ize ziramwumva zikamenya ijwi rye.
Mana data ndakwinginze ngo usange buri wese unaniwe no gusoma ijambo ryawe. Buri wese udasobanukirwe ijambo ryawe. Buri wese wasibiye igihe kirekire. Buri wese watambutse agasingira ibikurikira asimbutse ibibanza. Data umugenderire umugirire neza. Ubuntu bwawe bube kuriwe. Bana urakoze ni mu izina rya Yesu dusabye. Amen.